ari imodoka mu kibanza ko nshaka kubafasha urahitamo oh wow nje ndahitamo kibanza me green green no mani hitamo ari kibanza n'imodoka urahitamo iki n'imodoka ariko ako bite byawe ahitamo imodoka imanza umva n'undi kugushaka ufite amakuru abaye kise ko umwana yihuse cyane ni n'umubwire umva se wowe hitamo imodoka ari kibanza urahitamo iki nge ni imodoka ariko muri iki gihe kibanza wagikoze urinjije yashinje kwa ngo ngende injije urinjije urinjije biba nandi kemi ngende injije isuko twarwana buri seri ewe uramfiri ukugira ngo ni ibintu by'imikino ngo hitamo ureke kujya ni imodoka nago ibintu by'igenda je akugira ngo bitemo imodoka nabishwanira n'ikibanza cyane genda rero ikibanza bakiguhe n'ubundi bakiguhe ntahaje bakomeze ndagufata mhm twagiye sasa mutuganirize kemi nimene ngwino nagaruka hano mutubwire ubundi tutabeshye ku myaka yanyu hari ikibanza n'imodoka tujye mu buzima busanzwe je nahitamo ikibanza mana mu buzima busanzwe n'ikibanza imodoka se n'umuntu wanyitandashije kongo Mhm. Zeko tari ku fotora. Ya twakomeshe. Ntabwo duhagarika. Turi none dukomeshe. Nta na kimwe dukuramo. Ahubwo mutwibwirira. Ibyuma birahagaza. Ubu ngubu turi kuri film. Turi kuri field. Ubundi yo mukinana ukavuga. Oya, ndaje rumazi ndaje mbibaye sikaka kuzunzira. Filime yakomeje nta kibazo. Ni minota 15 ndaba mbagezeho. Mhm. Yego. Ngo mutubwire filime yanyu biragaragara ko mutuvungure hakantu gatoya ngo imodoka ni kibanza ngo nahita njye nahitamo imodoka mane ngende uyite mu modoka sugira peri na provisoire ufite manzi mumbariza ko bwira umugenzi wawe ufite provisoire na modoka ndi buzima busanzwe ngende buzima busanzwe nahitamo kibanza mhm hayi kibanza buzima mbu yes mu buzima wenda afite ngende afite kibanza Nahitamo imodoka. Ako ntakivuze. Kukubakira. Nyine ufite ikibanza ashakuza n'umuterankunga akavuga ati ukubera ko ufite ikibanza burya n'Imana yavuga ati ufite icyo unkomereho ubwo rero ufite ikibanza umuntu agashaka akabona uragifite ariko nta nzira irimo ashobora kuvuga by the way reka nkubakire inzu kubera ko ufite ikibanza ako sundi kambabazi murakundana cyane ngo mwegerane bamukundana umeruka guhoberana ryari shawe tujye tujije kambabazi okay twigendere kemirembe andi mirembe mukurikije ukuntu sosiyete yabakiriye dukora ikiganiro cya mbere cya kabiri ubu bihagaze gute feedback uko abantu bababwira baba babonye neza nta comment imbi Nawe nayo urabona. Nabaye byiza kubera ko nta bintu byose abantu babikunda. Abo bantu iyo bashaka no gushyiraho comment imbi ndabibashishikariza bazishyiraho kubera ko ntago umuntu akora ibintu byiza gusa. Ntago byaduca intege twebwe. Anyway muragaragara neza murasa neza. Byagaragara ko n'ubwa mbere mbabonye mwiteka. Kame kap. Murazikunda se? Cyane. Mirembe. Oh, hako hundi ufite imyaka ingahe? Oya. Nibyo twivuze ko injira cyane mu buzima bw'umuntu. Ngo nta mukobwa uje uvuga imyaka ye. Kubera? Kubera ko nta mukobwa uvuga imyaka ye. Biba ari ibintu biri privé y'umuntu. Uri boyfriend wanjye? Reka da. Ugiye muri mariage nabikubwiye. Munye muri mariage. Mariage. Mhm. Ubu n'ubushaka kuzambara gatimba. Urabona ko atambera. Ese mwazasabye imana ikabaha abagabo mwese mukarongorerwa umunsi umwe. Ntabwo twababuze byo tuzabaza. Ntabwo twabuze abagabo mafe. Bivuga ko tuzasaba imana irabizi. Oya ntabwo mvise icyifuzo cyanyu. Nabyumvise. Manza umva igihe cyo ni gusa. Mubwira abagabo banyu ngo tuzakoreshereza ubukwe rimwe. Tuzasabe. Sabiki Imana yaduhaye Ituti ngo kuko baba bameze kuri tele ngo mutwibwirire muri kwa acting ubundi kamdibeho gatoya muri kwa actinga umwe bari kwagabira ikibanza n'imodoka
urikumva ko bari kugaba kibanza n'imodoka yo hirya muri udupfubye mwarapfushe papa na mama ubuse ko hari abagabo bigenza kuri nyuma yo kumva tangiye iki niki oya nge yamaze kunsinyira buri ya hafi amagambo nakubwiriza ni iki niki iki niki se niki musobanuri ni iki niki nkuko bivuze ndese ndaso iki niki cyetse rwasha ko mbimwanditse mu magambo cyangwa bwombo niki bibaza ragura umwana imyaka ikwemera kubura right rero ti musabye imana ikabahereza abagabo wakora ubukwe mukabukora umunsi umwe hakabara numutaho kwe bwundi bya mwumba byameze gute ndashaka kumwabaza uti undi dukora ubukwe umunsi umwe ngiye numva ko tutakore ubukwe umunsi umwe ubi bibayeho bikubega ariko mba numva ngiyewe umunsi nabukora bakabukora nkeje ubwo se ari papa na mama wahitamo ko ari n'ubutahira ubukwe imagine mama wawe agiye nko mu bukwe bw'uyu papa wawe akaje nko mu papa wanjye akaje nko mu bwanjye yambabaza ariko mba nifuza ko bose babutaha bagataha uyu munsi ubukwe n'ejo bagataha ubundi uti bagataha ubukwe bwanjye uyu munsi ejo bagataha ubwe Kemi tutabiciye ku ruhande ubu ngubu ubonye umutipe ufite gahunda agafatira ati Kemi ndashaka kugushyira mu rugo dukora ubukwe mfite inzu mfite imodoka mfite n'urukundo aramutse agiye nta rukundo afite ibyo byose njye ntabwo ngendera ku bintu tu ntabwo ukunze wankunze umugabo